Gutunganyiriza Abanyarwanda. Uvuze gutyo ko ari umukozi wa APR, tugaruke muri shampiyona. Yes. APR muyiriho imbere inota rimwe. Yego. Ntabwo ubona ko bizababera imbogamizi niba uri kuvuga ko ari umukozi wa APR muri Ferwafa? Reka rero ngutere story. Niba ushobora gukorerwaho icyo bita super comeback cyangwa se remontada na ekipi irya rimwe ku munsi, ushora miliyari na miliyoni 200, bro, ufite icyo ubwira Abanyarwanda wowe? Aho uri ko mago watuza ngo mimi naitwa Club Giant, wacha za kwa habari wowe. Nayo iri kugwirirana, byose ni kimwe. Nta Ruka, nta Matayo, byose ni isezerano rishya. Narababwiye ngo umupira wacu wabayemo ufite ikintu bita virusi kanseri, bro. Hari kanseri, Icyo bita kanseri ifata ubwonko bw'umuntu, iriya kanseri ntigikira. Umupira wacu ufite uburwayi umeze. Ubona yakira gute rero sasa? Ibaze none se uwakubwira ngo ibintu muzehe yavuze, ubwo akavuga ati: "Nimushake shampiyona y'u Rwanda muyihagarike, mujye muri imipira y'i Burayi." Twebwe aho bigeze byatugeze mu muhogo. Nibashake bawuhagarike, bazane za rugby, tujye twirebera rugby hano, abahungu batera nicyo bita catch, urumva? Bazane za skate, tujye twirebera abana banyerera ku mapine, bagarure amagare, twirebere shampiyona y'amagare. Ariko umupira wacu warabuze, nta kirimo. Icya mbere, abakabaye batureberera bayoborera mu kwaha kw'abantu runaka, ntabwo batuyoboye nkabo. Ikindi cya kabiri, aba legend b'umupira w'u Rwanda kubera iki bafashwe nk'ikizira muri shampiyona yacu? Ibigwi byabo ntitubizi? Muri iriya nzu ya Ferwafa hari umu legend urimo? Reka reka, barakumira. Hari umuntu wakinnye umupira uzi uri muri iriya nzu? Ariko ngo urabona ngo ibisabwa ngo bisaba ngo kuba warize, ngo ibiki. No n'uwo muntu yarize, sibyo? Ni ukuvuga ngo niba Gatete ubwo yarabwiye ngo ibyo mwamusaba byose yaza akabikora, kubera iki Gatete batamwifashisha? Freddy, aka kanya nk'umukuru w'igihugu aguhaye ubushobozi we Ferdinand, akakubwira ati: "Nguhaye icyumweru kimwe, umupira w'amaguru wishyire ku murongo." Kinyamupira. Ni iki kinyamupira. Mbere na mbere, mbere na wakora mbere nakura abantu mu nshingano zitari izabo, nkashyiramo abantu babimerite. Abahe wakuramo? N'abantu? Oya, none se reka nkubaze, umuntu wakubaza ngo Kamarade amariye iki umupira wo mu Rwanda? We mubajije nk'umunyamakuru, ntuzane bimwe byawe ugiye guhita wasa muzi kujundisa amazi. Oya. Uwakubaza ngo Kamarade amariye iki umupira wo mu Rwanda, babarira unsubize kinyamupira. Ntabwo ndi gutukana, sindi no kubahukana. Usanga uri kwahuranya cyane wowe. Ntabwo ari kwahura wese, ntibera amaso yawe se? Aho ngaho ugiye kwatsa. Bera amaso yawe, dusubize tuguhereze. Oya, ariko vugisha ukuri. Bro. Tubwire kabisa. Oya, mutubwire uko mubyumva natwe. Twebwe uko tubyumva ni kumwe, bahereye kuri scandale yabereye i Huye. Niba bari bukoreshe iyihe geste, niba bari bukoreshe iyihe geste, Rayon Sport icya mbere nibayikureho pressure, nibayikuyeho pressure. Impamvu ibi byose biri kuba, Rayon Sport iri kotsa igitutu ikipe yitwa APR, bakavuga bati muyice mu mutwe isare, noneho itangire icanganyikirwe, icike intege, byose biri kure. Ariko barabeshya. Twebwe ibyo bakora byose, bro, bameze nk'abakingishije rido. Ibyacu turabizi, n'ubundi dusanzwe tuzi ko tubaho nk'imfubyi zirera. Tugomba kureba ibitureba, ibyo abategura inyuma y'ikibuga bategura bimeze gute. Twebwe urumva nakubwiye ngo ibyo wakora byose impara zizacuranga. Nubwo umuntu yahanuka mu giti akikubita hasi, aho impara zaje kuririmbira muzajyana umuratunganyiriza Abanyarwanda. Uvuze gutyo ko ari umukozi wa APR, tugaruke muri shampiyona. Yes. APR muyiriho imbere inota rimwe. Yego. Ntabwo ubona ko bizababera imbogamizi niba uri kuvuga ko ari umukozi wa APR muri Ferwafa? Reka rero ngutere story. Niba ushobora gukorerwaho icyo bita super comeback cyangwa se remontada na ekipi irya rimwe ku munsi, ushora miliyari na miliyoni 200, bro, ufite icyo ubwira Abanyarwanda wowe? Aho uri ko mago watuza ngo mimi naitwa Club Giant, wacha za kwa habari wowe. Nayo iri kugwirirana, byose ni kimwe. Nta Ruka, nta Matayo, byose ni isezerano rishya. Narababwiye ngo umupira wacu wabayemo ufite ikintu bita virusi kanseri, bro. Hari kanseri, Icyo bita kanseri ifata ubwonko bw'umuntu, iriya kanseri ntigikira. Umupira wacu ufite uburwayi umeze. Ubona yakira gute rero sasa? Ibaze none se uwakubwira ngo ibintu muzehe yavuze, ubwo akavuga ati: "Nimushake shampiyona y'u Rwanda muyihagarike, mujye muri imipira y'i Burayi." Twebwe aho bigeze byatugeze mu muhogo. Nibashake bawuhagarike, bazane za rugby, tujye twirebera rugby hano, abahungu batera nicyo bita catch, urumva? Bazane za skate, tujye twirebera abana banyerera ku mapine, bagarure amagare, twirebere shampiyona y'amagare. Ariko umupira wacu warabuze, nta kirimo. Icya mbere, abakabaye batureberera bayoborera mu kwaha kw'abantu runaka, ntabwo batuyoboye nkabo. Ikindi cya kabiri, aba legend b'umupira w'u Rwanda kubera iki bafashwe nk'ikizira muri shampiyona yacu? Ibigwi byabo ntitubizi? Muri iriya nzu ya Ferwafa hari umu legend urimo? Reka reka, barakumira. Hari umuntu wakinnye umupira uzi uri muri iriya nzu? Ariko ngo urabona ngo ibisabwa ngo bisaba ngo kuba warize ngo ibiki, no n'uwo muntu yarize, sibyo? Ni ukuvuga ngo niba Gatete ubwe yarabwiye ngo ibyo mwamusaba byose yaza akabikora, kubera iki Gatete batamwifashisha? Feredi, aka kanya nk'umukuru w'igihugu aguhaye ubushobozi we Feredina akakubwira ati nguhaye icyumweru kimwe umupira w'amaguru ushyire ku murongo. Kinyamupira. Ni ikinyamupira. Mbere na mbere, mbere na mbere nakura abantu mu nshingano zitari izabo, nkashyiramo abantu babimerite. Abahe wakuramo n'abantu? Oya, none se reka nkubaze, umuntu wakubaza ngo Kamarade amariye iki umupira wo mu Rwanda, we mubajije nk'umunyamakuru, ntuzane bimwe byawe ugiye guhita wasa muzi kujunditsa amazi. Uwakubaza ngo Kamarade amariye iki umupira wo mu Rwanda, babarira unsubize kinyamupira. Ntabwo ndi gutukana, sindi no kubahukana. Usanga uri kwahuranya cyane wowe. Ntabwo ari kwahura wese, ntireba amaso yawe se? Aho ngaho ugiye kwatsa. Reba amaso yawe, dusubize tuguhereze. Oya, ariko vugisha ukuri. Bro. Tubwire kabisa. Oya, mutubwire uko mubyumva natwe. Twebwe uko tubyumva ni kumwe, bahereye kuri scandale yabereye i Huye. Niba bari bukoreshe iyihe geste, niba bari bukoreshe iyihe geste, Rayon Sport icya mbere nibayikureho pressure, nibayikuyeho pressure. Impamvu ibi byose biri kuba, Rayon Sport iri kotsa igitutu ikipe yitwa APR, bakavuga bati muyice mu mutwe isare, noneho itangire icanganyikirwe, icike intege, byose biri kure. Ariko barabeshya. Twebwe ibyo bakora byose, bro, bameze nk'abakingishije rido. Ibyacu turabizi, n'ubundi dusanzwe tuzi ko tubaho nk'imfubyi zirera. Tugomba kureba ibitureba, ibyo abategura inyuma y'ikibuga bategura bimeze gute. Twebwe urumva nakubwiye ngo ibyo wakora byose impara zizacuranga. Nubwo umuntu yahanuka mu giti akikubita hasi, aho impara zaje kuririmbira muzajyana umuratunganyiriza Abanyarwanda. Uvuze gutyo ko ari umukozi wa APR, tugaruke muri shampiyona. Yes. APR muyiriho imbere inota rimwe. Yego. Ntabwo ubona ko bizababera imbogamizi niba uri kuvuga ko ari umukozi wa APR muri Ferwafa? Reka rero ngutere story. Niba ushobora gukorerwaho icyo bita super comeback cyangwa se remontada na ekipe irya rimwe ku munsi, ushora miliyari na miliyoni 200, bro, ufite icyo ubwira Abanyarwanda wowe? Aho uri ko mago watuza ngo mimi naitwa Club Giant, wacha za kwa habari wowe. Nayo iri kugwirirana byose ni kimwe. Nta ruka nta matayo, byose ni isezerano rishya. Narababwiye ngo umupira wacu wabayemo ufite ikintu bita virusi kanseri, bro. Hari kanseri, Icyo bita kanseri ifata ubwonko bw'umuntu, iriya kanseri ntigikira. Umupira wacu ufite uburwayi umeze. Ubona yakira gute rero sasa? Ibaze none se uwakubwira ngo ibintu muzehe yavuze ubwo akavuga ati nimushake shampiyona y'u Rwanda muyihagarike mujye muri imipira y'u Burayi, twebwe aho bigeze byatugeze mu muhogo. Nibashake bawuhagarike, bazane za rugby tujye twirebera rugby hano, abahungu batera nicyo bita catch, urumva, bazane za skate tujye twirebera abana banyerera ku mapine, bagarura amagare twirebere shampiyona y'amagare. Ariko umupira wacu warabuze, nta kirimo. Icya mbere, abakabaye batureberera bayoborera mu kwaha kw'abantu runaka, ntabwo batuyoboye nkabo. Ikindi cya kabiri, aba legend w'umupira w'u Rwanda kubera iki bafashwe nk'ikizira muri shampiyona yacu? Ibigwi byabo ntitubizi? Muri iriya nzu ya Ferwafa hari umu legend urimo? Reka barakumira. Hari umuntu wakinnye umupira uzi uri muri iriya nzu? Ariko ngo urabona ngo ibisabwa ngo bisaba ngo kuba warize ngo ibiki, no n'uwo muntu yarize, sibyo? Ni ukuvuga ngo niba Gatete ubwe yarabwiye ngo ibyo mwamusaba byose yaza akabikora, kubera iki Gatete batamwifashisha? Feredi, aka kanya nk'umukuru w'igihugu aguhaye ubushobozi we Feredina akakubwira ati nguhaye icyumweru kimwe umupira w'amaguru ushyire ku murongo. Kinyamupira. Ni ikinyamupira. Mbere na mbere, mbere na mbere nakura abantu mu nshingano zitari izabo, nkashyiramo abantu babimerite. Abahe wakuramo n'abantu? Oya, none se reka nkubaze, umuntu wakubaza ngo Kamarade amariye iki umupira wo mu Rwanda, we mubajije nk'umunyamakuru, ntuzane bimwe byawe ugiye guhita wasa muzi kujunditsa amazi. Uwakubaza ngo Kamarade amariye iki umupira wo mu Rwanda, babarira unsubize kinyamupira. Ntabwo ndi gutukana, sindi no kubahukana. Usanga uri kwahuranya cyane wowe. Ntabwo ari kwahura wese, ntireba amaso yawe se? Aho ngaho ugiye kwatsa. Reba amaso yawe, dusubize tuguhereze. Oya, ariko vugisha ukuri. Bro. Tubwire kabisa. Oya, mutubwire uko mubyumva natwe. Twebwe uko tubyumva ni kumwe, bahereye kuri scandale yabereye i Huye. Niba bari bukoreshe iyihe geste, niba bari bukoreshe iyihe geste, Rayon Sport icya mbere nibayikureho pressure, nibayikuyeho pressure. Impamvu ibi byose biri kuba, Rayon Sport iri kotsa igitutu ikipe yitwa APR, bakavuga bati muyice mu mutwe isare, noneho itangire icanganyikirwe, icike intege, byose biri kure. Ariko barabeshya. Twebwe ibyo bakora byose bro, bameze nk'abakingishije rido. Ibyacu turabizi, n'ubundi dusanzwe tuzi ko tubaho nk'imfubyi zirera. Tugomba kureba ibitureba, ibyo abategura inyuma y'ikibuga bategura bimeze gute. Twebwe urumva nakubwiye ngo ibyo wakora byose impara zizacuranga. Nubwo umuntu yahanuka mu giti akikubita hasi, aho impara zaje kuririmbira muzajyana.